Tizanje kandi inshuti za Mungulingo TV mbanje kubasuza mbifuriza igicamunsi cyiza kandi cy'umunezero aho muri hose yaba abaherereye mu majyaruguru mu majyepfo y'u Rwanda ndetse mu burasirazuba ndetse no mu muji wa Kigali mwese turabasuhuje iyi ni incamake y'amakuru rero hano kuri Mungulingo TV tugiye kujya tubageza amakuru y'iterambere ndetse n'imyidagaduro itandukanye nkuko mwari mubizi rero kandi mwari mutegereje inyubako ya stade Amahoro iremera idora murabona ko iri kugera ku musozo byari biteganyijwe ko izarangira mu kwezi kwa munani 2024 ariko ku maso y'abantu nkuko bigaragara ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa gatandatu 2024 biragaragara ko stade Amahoro iremera izaba yarangiye bakunzi rero b'imyidagaduro bakunzi imikino bakunzi abahanzi n'abandi batandukanye murararitswe ubu ngubu tugiye kujya kuri stade Amahoro iremera bidatinze ese wowe urayibona ute ese wowe wayivuga hiki wamanuka ukajya hasi muri comment ukagira icyo wandikaho ushima ushimira n'ubuyobozi bw'igihugu murakoze cyane.